ndagira ngo tugandire ijambo Imana yanshyize ku mutima, ijambo rivuga ngo kubaho ufite amakuru, kubaho ufite amakuru. Hariho amakuru menshi, ariko nge ndashaka kubaho ufite amakuru y'ijuru. Ayisi nayo yarakendewe kumenya aho iterambere rigeze, ni byiza nayo kuyatunga, ariko nge ndashaka kuvuga ku makuru y'ijuru, kubaho ufite amakuru y'ijuru. Murokore wowe unteza amatwi, reka nkubwire ngo harayo ufite, ariko nkwifurije gutunga andi makuru. Kubaho ufite amakuru y'ijuru, kubaho hari icyo Imana yakubwiye, kuba uri mu rugendo hari icyo Imana yakubwiye kubw'urwo rugendo, kuba uri mu kazi hari icyo Imana yavuze kuri ako kazi, kuba uri mu rugo mbere yo kurwicaramo hari icyo Imana yaruvuzeho. Niba hari ikintu gikomeza umugenzi muri no rugendo, ni amakuru y'ijuru. Umuntu ufite amakuru iyo ibintu byakomeye wakomera umutima. Kubera iki? Abafite amakuru hari n'igihe usanga ibyo bikomeye aba yarabimenye mbere y'uko biza. Mbifurije gutunga amakuru y'ijuru, ayabanakura umutima, ayabanarahamura, ariko amakuru y'ijuru araza agatanga ihumure, akagukomeza aho abandi bananiriwe gukomera. Reka nkubwire ngo nuzajya wumva amakuru agukuye umutima, ntukihutire kubwira abantu, ujye wihutira kubanza gusenga, ubaze Imana icyo ibivugaho, wumve niba hari icyo ijuru ritangaza kuri ayo makuru wakiriye. Ndabashuje mu izina rya Yesu, Imana ibahe umugisha. Nk'uko bisanzwe turashimira Imana yuko iduhaye umwanya mwiza kugira ngo tuganire ijambo ryayo. Nibyigiciro, ntabwo ari byo kumenyerwa, ntabwo ari biba bisanzwe n'ubundi Imana bitugira. Reka dusenge Imana, dusaba Imana ize kubana natwe, kandi tuyisabe kuherekeza rino jambo tugiye kuvuga, maze imitima igiye kuryakira ikagubwa neza, kugira ngo rikore icyo Imana igiye kurituma. Mana turagushimiye kuri Imana nziza, nta yindi Mana twabonye uretse wowe. Bana nanjye muri uyu mwanya, abagiye kumva ijambo ryawe bafashe rigire aho ribavana, rigire naho biribageze, maze byose bikorwe kubw'icyubahiro cyawe. Mbisabye nizeye mu izina rya Yesu, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Nehemiya ibice bitandatu, ndahera ku murongo wa gatatu. Nehemiya ibice bitandatu murongo wa gatatu, hari ijambo rivuga ngo nanjye mbatumaho intumwa ndababwira nti ndakora umurimo ukomeye, sinashobora kumanuka, nta mpamvu yo kwica umurimo ngo manuke mbasange. Bantumaho batyo kane, nanjye mbasubiza ntyo. Maze Sanibarati yongera kumutumaho umugaragu w'ubwa gatanu atyo, afite urwandiko rurambuye mu ntoki ze rwari rwanditsemo ngo mu mahanga hari impuha kandi na Geshemu aravuga yuko we n'Abayuda mushaka kugoma, ngo nicyo gituma mwubaka inkike kandi urashaka kuba umwami wabo. Uko niko izo muha zivuga, ngo washyizeho n'abahanuzi bo kwamamaza ibyawe Yerusalemu ngo mu Buyuda harimo umwami. None ngwino tujye inama, kuko izo nkuru batazabura kuzibwira umwami. Nanjye mutumaho ni ibyo uvuze ibyo nta byabaye, ahubwo ni wowe wabyihimbiye mu mutima wawe. Bose bashaka kudukangisha bibwira yuko amaboko yacu azatenebuka ku murimo ntukorwe, ariko Mana yanjye unkomereza amaboko. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo tuganire ijambo Imana yanshyize ku mutima, ijambo rivuga ngo kubaho ufite amakuru, kubaho ufite amakuru. Hariho amakuru menshi, ariko nge ndashaka kubaho ufite amakuru y'ijuru. Ayisi nayo yarakendewe kumenya aho iterambere rigeze, ni byiza nayo kuyatunga, ariko nge ndashaka kuvuga ku makuru y'ijuru, kubaho ufite amakuru y'ijuru. Kubaho hari amakuru y'Imana ufite, kubaho hari icyo wavuganye n'Imana. Ndashaka kuvuga kubaho ufite amakuru y'ijuru. Reka mbabwire, niba hari ikintu cya mbere kiyoboye isi ni amakuru. Mujye mwibuka ko no muri Yosuwa Abisiraheli mbere y'uko bajya Kanani, mbere y'uko bajya mu gihugu cy'amata n'ubuki,
hari abantu babanje kujya kugitata barimo Yesu wa nakarebo bajya gutata igihugu kugira ngo bamenye amakuru y'igihugu benda kujyamo uko kimeze bari barakibwiwe n'Imana Imana ibabwira igihugu cy'Ikanani kirimo amata n'ubuki kirimo ibyiza byinshi ariko barabanza bajya gutata hajya intumwa zijya gutata icyo gihugu Imana yavuze kimeze gute bari bakeneye amakuru kandi koko nubwo bamwe bazanya amakuru y'incamugongo ariko Yesu na Karebu bazanya amakuru yihumure bazana amakuru y'ibyo babonye baravuga ati koko nibyo koko kirimo abanaki barebare bateye ubwoba ariko nubwo kirimo nabanaki nibyiza Imana yatubwiye nabyo biri muri icyo gihugu abo banaki barimo ijambo rya mbere nta kibakingira bafite nta kibarengera bafite ariko twebwe dufite amakuru icyambere turarengerwa n'amakuru yuko Imana yatubwiye ngo izakiduhanka gakondo ni isezerano bivuze ngo bari bafite amakuru yuko igihugu Imana izakiba ariko bano banaki nta sezerano bafite ryo kuba muri iki gihugu nta kindi cyabarengeye nta kindi cyabakomeje bakomejwe nuko hari amakuru y'ijuru bafite yuko igihugu bari kujyamo Imana yakibemereye kandi noneho bongeraho amakuru bavuye gushakisha agaragaza ko ibyo Imana yababwiye koko biri mu gihugu Imana yabemereye kuba ufite amakuru y'ijuru niba hari ikintu abarokore dukwiye gutunga niba hari ikintu gikomeza umukristo mu rugendo ni ukuba hafite amakuru y'ejo hazaza atahawe n'abantu yahawe n'Imana ay'abantu ajya baho kwibeshya umuntu ashobora kuyatanga mu buryo butari bwo ariko reka mbabwire niba ari amakuru ajya baho yizewe na makuru y'ijuru na makuru y'ijuru ritanze bakomezwa nuko iby'Imana yababwiye mu gihugu babibonyemo ikindi bakomezwa nuko bafite isezerano ryo kukibamo baravuga ngo rero niba Imana itwishimira niba Uwiteka twishimira icyo dusabwa ni kimwe ni ukwishimirwa n'Imana igihugu Imana yarakitwemere ikindi cya kabi kirahari iby'Imana yatubwiye mu gihugu twe tuvuyeho gushaka amakuru twabisanzeyo biriyo icyo dusabwa ni kimwe niba Uwiteka twishimira bano banaki bari mu gihugu Imana yatwemereye tuzabarya nk'abarya imitsima murokore wowe unteze amatwi reka nkubwire ngo harayo ufite ariko nkwifurije gutunga andi makuru kubaho ufite amakuru y'ijuru kubaho hari ikimana yakubwiye kuba uri mu rugendo hari ikimana yakubwiye kubw'urwo rugendo kuba uri mu kazi hari ikimana yavuze kuri ako kazi kuba uri mu rugo mbere y'uko urwicaramo hari ikimana yaruvuzeho niba hari ikintu gikomeza umugenzi muri no rugendo ni amakuru y'ijuru umuntu ufite amakuru iyi bintu byakomeye wakomera umutima kubera iki abafite amakuru hari n'igihe usanga ibyo bikomeye aba yarabimenye mbere y'uko biza nasomye ijambo rambwira ngo nakizaba itabanje kumenyesha intore zayo zitakira ku manywa na nijoro nasomye ijambo rambwira ngo mbese abayuda tubarusha iki Niba ngo tubarusha muri byinshi ariko irya mbere tubitse byavuzwe n'Imana tubitse amakuru ugasanga umuntu ntarashaka ariko akaba afite amakuru y'umwana azabyara atarabona n'uwo bazabana ugasanga nturatekereza gushaka ariko ugasanga ufite amakuru y'uwo uzashaka mbifurije gutunga amakuru y'ijuru ay'abana kuri umutima ay'abana arahamura ariko amakuru y'ijuru araza agatanga ihumure akagukomeza abandi bananiriwe gukomera uyu ni Nehemiya bivuga ngo iyo here mu bice bya mbere ya seriva Gavin ibwami yari umuseriver yakoraga ibwami ya seriva umwami ariko ngo aza kwakira amakuru atari meza
yuko iwabo habaye amatongo ngo akimara kubyumva yumva agize agahinda mu mutima ariko yumva ntacyo ashoboye gukora uretse gupfuka amagasenga iyo usomye guhera mu gice cya mbere ntago yahise ajya ubwami ahubwo yarabanje arasenga reka nkubwire ngo nuzajya wumva amakuru agukuye umutima ntukihutire kubwira abantu ujye wihutira kubanza gusenga ubaze Imana icyo ibivugaho wumve niba hari ikijuru ritangaza kuri ayo makuru wakiriye ushobora gusanga ariyo Imana ikagira icyo yavugaho ushobora gusanga ari ibihuha gusa bigukura umutima ibivugwa nta bihari nkuko ibibabwiraga Nehemiya turi buze gusanga cyari ikinyoma ariko kubera ko yari afite amakuru kandi yahawe mbere y'uko ikinyoma cyeza niyo mpamvu atigeza kuko umutima Nehemiya ngo arasenga umunsi umwe ngo ari guseriva vino umwami amubona mu isura tarasanzwe amubonamo aba ngo Nehemiya ni iki gitumye ugaragaza umubabaro kandi utarwaye Nehemiya aravuga ati nta kindi hari amakuru nakiriye iwacu habaye amatongo Nehemiya amubwira ko agahinda afite atagatewe nuko yabuze ibyarya n'ibyangwa ahubwo agatewe n'amakuru yuko iwabo habaye amatongo umwami ati none hari icyo wansaba hari icyo nakumarira Nehemiya bavuga ngo kubera ukuboko kwiza kw'Imana kwari kuri kuriwe hari bati naki ndasaba umuruhusha umene uburenganzira umbe nzandiko nzanzerekana mu nzira yewe umbe n'inzo nzashira be nazafu kugira ngo banyimbere gutema ibiti ubundi twumvikana iminsi nzamara ubundi ngiye gusana inkike ziwacu zasenyutse umwami ngo kubera kuboko kwiza kw'Imana kwari kuri muri we kwari kuri kuri Nehemiya ngo arabimwemerera amuha inzandiko amusinyira inzandiko z'urugendo amuha inzandiko amuha buri kimwe cyose azakenera kugira ngo atazahura n'imbogamizi Nehemiya ngo arahaguruka ajya kubaka i Yerusalemu ajya kubaka inkike zasenyutse umunsi ba Sanibarati umunsi ba Tobiya umunsi ba Geshemu babyumvishe ngo batangira gukwiza ibihu hano twasomye havuze ngo nanjye mbatumaho bari bamaze kumubwira amakuru bati hari inkuru zimuha urashaka kwigira umwami ngwino tubiganire nibigera ku mwami azakumerera nabi nawe ngo nanjye mbatumaho intumwa ndababwirane ndakora umurimo ukomeye sinashobora kumanuka nta mpamvu yo kwica umurimo ngo manuke mbasange bantumaho batyo kane nanjye mbasubizanyo maze Sanibarati yongera kuntumaho umugaragu we ubwa gatanu aryo afite urwandiko rurambuye mu ntoki ze rwari rwanditsemo ngo mu mahanga hari impuha umva koko ntimuha kandi Negeshemu aravuga yuko we n'abayuda mushaka kugoma ngo nicyo gituma mwubaka inkike kandi ngo urashaka kuba umwami wabo uko niko izo muha zivuga ngo washizeho n'abahanuzi bo kwamamaza ibya Yerusalemu ngo mu bayuda harimo umwami none ngwino tujye inama kuko izo nkuru batazabura kuzibwira umwami none nawe unyumvire abangaba bari kuvuga yuko hari impuha ziriho bazanye n'urwandiko rwanditse biyandikiye ubwabo bati ibyo nibigera ku mwami azakumerera nabi noneho ntibazi yuko uwo bari kuvuga ari we wasinyiye Nehemiya inzandiko zimwemerera gukora ibyari gukora haleluya barimo bavuga ko nibigera ku mwami azamerera nabi Nehemiya ariko igitangaje ni kimwe uyu bari kuvuga ko nabimenya azamerera nabi Nehemiya ibyari gukora yabiherewe uburenganzira n'umwami kuko bo nta makuru bafite bazi ko Nehemiya bazamugirira nabi ariko Nehemiya icyamukomeje ni kimwe nuko yari afite amakuru yahawe n'umwami iyo umuntu abayeho afite amakuru y'ijuru arakomera akomera abandi badakomerera bakabona birarangiye ati nimutuze bakabona ntanyeganyega kubera iki hari Imana iba yaravuganye nawe hari amakuru abatunzi hari amakuru abafite nkwifurije kubaho ufite amakuru y'ijuru
nkwifurije kuba utunza amakuru y'ijuru. Niba hari ikintu gikomeza, niba hari ikintu gisubiza ibyiringiro, na makuru y'ijuru. Nehemiya ntago yakomejwe n'amagambo yabwiwe n'abantu. Nehemiya ntiyigeze akomezwa n'imbaraga zinda afite. Nehemiya yakomejwe n'amakuru yahawe n'umwami. Nehemiya yakomejwe n'inzandiko atunze zanditswe n'umwamakazi sinyakamuha uburenganzira. Sanibalati na ba Tobiya na ba Geshemu bo ntibazi ibiri kuba. Ntago bazi ko Nehemiya yibitseho inzandiko. Ntago bazi ko Nehemiya afite inzandiko zimwemera gukora ibyo ari gukora. Bati mu mahanga harimo impuha, umwami nabimenya. Urimo urashaka kwigira umwami ariko Nehemiya ufite amakuru, Nehemiya ufite inzandiko, ngo nawe arababwira ati nanjye mutumaho ni ibyo uvuze ibyo nta byabaye, ahubwo niwe wabyihimbiye mu mutima. Umva umuntu ufite amakuru y'ijuru. Bamweretse ko hari inzandiko, bamweretse ko hari impuha ziri hanze aho ngaho, ariko arababwira ati icyo mbabwira ni kimwe, nkurikije amakuru ngewe mfite ibyo nta byabaye, ahubwo nibyo mwihimbiye ubwanyu mu mutima wanyu. Reka mbabwire, iyo aza kuba adafite amakuru y'ijuru, ni ukuri uyu murimo yari kuwuhagarika. Uyu murimo ntiyari gukomeza kuwukora. Yari guterwa ubwoba n'izo mpuha, yari guterwa ubwoba n'izo nzandiko bari gusoma zitanariho z'ibinyoma, agahita ahagarika umurimo. Ariko kubera ko afite amakuru yahawe, kubera ko afite uburenganzira, bituma adacika intege akomeza umurimo. Arabavuga ati ibyo nta byabayeho n'ibyo mwihimbiye ubwanyu. Ariko hepfo avuga ijambo rikomeye, avuga ngo bose bashaka kudukangisha bibwira yuko amaboko yacu azatentebuka umurimo ntukorwe, ariko Mana yanjye unkomereze amaboko. Aravuga ati nubwo mfite inzandiko, nubwo mfite amakuru, hari ibicantege bidashaka yuko ndangiza uyu murimo. Aya magambo ni ibicantege, abambeshyera ni ibicantege. Ahita avuga ati rero nubwo mfite amakuru y'umwami, nubwo mfite inzandiko. Mwibuke Eliya yakoranye n'Imana yica abahanuzi ba Bayali, ariko ijwi rya Yezebeli rituma yisabira gupfa. Haravuga ngo sinduta basogokuruza, ajya munsi y'igiti ati nkwiye gupfa. Kubera iki? Ijwi rya Yezebeli rimwibagiza iby'Imana imukoresheje. Nehemiya aravuga ati bino bihuha, zino ntambara ziriho, birashoboka kwe uyu munsi nanesha, ejo nkaneshwa. Ariko agira isengesho ruvuga ngo Mana yanjye unkomereze amaboko. Reka tubwire Imana ngo hirya y'amakuru dufite, hirya y'iby'Imana yavuganye natwe, hirya y'amasezerano dutunze, Imana idukomereza amaboko. Amakuru turayafite. Basanibalati iyo baburiye hamwe banyura handi, iyo bananiriwe hamwe banyura handi. Ariko reka nkubwire ngo humura, humura. Iyaguhaye amakuru yiteguye kukomereza amaboko. Aravuga ngo Mana yanjye unkomereze amaboko. Barashaka kudukangisha ngo umurimo ntukorwe, ariko Mana yanjye unkomereze amaboko. Hirya y'amakuru tunze, nubwo abana batari kwiga ariko ufite amakuru y'uko baziga, nubwo uyu munsi uri umushomeri ariko ufite amakuru y'uko uzabona akazi keza, nubwo uyu munsi bitameze neza, hari urambwiye ngo none n'ejo bikagenda, nta bwoba bw'ibihe. Humura, Yesu ari ku ngoma. Tugiye gusenga dushimira Imana yuko hari amakuru yaduhaye, ariko tunayibwire ngo Mana dukomereza amaboko kugira ngo ejo atazatenebuka. Mbonye abantu bacogora, mbonye abantu bananirwa, kandi Imana yaravuganye nabo bagaciza ubusamo, bakirwandira. Kubera iki? Amajwi ya Sanibalati na Tobiya na Geshemu. Nehemiya aravuga ati kuba twaravuganye n'Imana ntago bivuze ngo twirare. Tuzarwana tunubaka, ariko tugere ku ntego y'iki Imana yavuganye natwe. Reka nkubwire ngo hashimwe Yesu waduhaye amakuru, ariko njye nawe dukomereza amaboko mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza. Reka mbibutse ko kubwo gusenga kwa Nehemiya no kurwana urugamba neza byarangiye inkike bazubatse, barazubaka barazirangiza. Hari aho bageraga bakavuga ngo Mana n'icyo uzakinyibukire, n'icyo uzakinyibukire. Bageze aho babwira ati mwebwe nta mugabane mufite muri uyu murwa. Bubaka banarwana, ariko kubw'amakuru bari batunze inkike barazubaka barazirangiza.
reka nkubwire ngo iki Imana yakubwiye ayo makuru ufite wowe komera rwari intambara nziza ayo makuru azasohora reka dusenge Imana dushimire Imana ko hari amakuru dutunze dushimire Imana ko hari icyo twavuganye nayo Petro avuze ngo nyamara dufite ijambo rya hano irusha yandi yose gukomera tuzaba tugize neza nituryita mbibutse ko dufite amakuru y'ijuru mana yo kwizerwa mana y'imbaraga nyinshi wowe usezeranye ugasohoze wowe uje utanga amakuru yizewe ukatubwira ibyejo Yesaya yaravuze ngo uvuga itangira ukavuga niherezo ukavuga ngo imigambi yawe irakomeye kandi izakomezwa ndagushimye ko hari amakuru abakobwa bafite hari amakuru abasore bafite abapapa n'abamama hari amakuru bafite turagushime nubwo intambara zihari ariko dufite amakuru y'ijuru kandi hari ibyo twamenye urabisohoze nibi twizeye kuzabikora ariko kuko bicanteje bitarangiye kuko intambara zitarangiye turagusabye ngo dukomereze amaboko kugira ngo dukomeze gukora umurimo mwiza dukomeze kurwandana kugira ngo tuzasoze uyu murimo nkuko Nehemiya ushoje amahoro mbisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo amen amen